Hello guys, welcome again to my channel Uburyo TV guys. Uyu munsi tugarutse nanone ngo tubagezeho update nshya iri kuri dashboard ya PI network. Reka twongere dusabe wo turakora subscribe ku Uburyo TV ko wakora subscribe kugira ngo ugire urushaho kubana natwe umunsi ku wundi ujye ubonera amakuru ku gihe ari kuvugwa muri cryptocurrency mu ruganda rwa cryptocurrency. Uyu munsi ifaranga ry'ikoranabuhanga rirayoboye. Uyu munsi ifaranga ry'ikoranabuhanga rirakoreshwa hirya no hino hatandukanye. Wo turamenya ibi bya mining, sinzi ibyo ukirimo kuko iyo ukurikiranye neza usanga iyi mining ikorerwa ku matelefone yacu tugendana, nta kindi bisaba ni megabyte zawe. Umininga inshuro imwe ku munsi bitewe na mining wahisemo. Aha ngaha rero tukaba tuje mu mushinga wa PI network kuba mining. Umuntu wa mining PI network kuri dashboard ye haraye hahindutse, hajemo update nshya ariyo muri kubona yanditse ngo PI 2023 hackathon update. Aha ngaha barimo baratubwira iki? Aha nta kindi barimo kutubwira usomye amagambo yose usesenguye ibi bavuze. Nuko iyi hackathon ashobora kuba ariyo final stage cyangwa se ariko kazi gakomeye kari gasigaye muri PI network kugira ngo nayo ishyirwe ahagaragara ironchingwe. Bivuze ngo iyi hackathon niramuka irangiye nkuko biri guteganywa, nta kabuza ku itariki 14 murabizi ni vuba aha PI izaba ironchingwa. Mu minsi yashize twari twiteze ko kowa ari izaronchingwa kuri 14, ariko abamaze gusobanukirwa n'izi mining uko ari ebyiri zari zimeze nk'abakeba cyangwa se zisa n'izihanganye. Ubusanzwe ku itariki 14 z'ukwa kabiri ni umunsi mukuru wa PI network, aho iba yashyizeho update ikomeye cyangwa se iruta izindi yari imaze iminsi ya updatinga. Bivuze ngo niba iyi hackathon irangiye muri iyi minsi, nta kabuza kuri 14 PI network nayo iraba ijya hagaragara, iraba ijya ku mugaragaro nka kowa. Murabiza bamininze kowa iri ku ma exchange, kowa yamaze kugera ku isoko. Ibi ngibi byatunguye benshi batiyumvishaga ko umuntu ashobora gukorera mining kuri telefone ngo bibe byatanga umusaruro, ariko ngira ngo abenshi mumaze kubona ko bishoboka mining irakorwa kuri telefone kandi ikaba yakugirira akamaro. Kowa rero yamaze kuronchingwa, igisigaye ni PI network kugira ngo nayo ijye hagaragara, ariko ukongera ukibuka ko iyi PI network iri hejuru cyane ya kwa kuko PI network yo akarusho ifite nuko nyirizina idashaka guhera mu mafaranga, ahubwo ishaka guhera muri goods cyangwa se mu bikorwa cyangwa mu bikoresho, kugura ibintu, ugura ibintu n'ibindi good and service. Aha ngaha ntabwo PI yo ikigambirije cyangwa se ikirambirijeho ari uguhita igaragaza agaciro mu mafaranga cyane kurenza uko yashyira mu ma good and service. Niba ukeneye ikintu runaka ukakigura ukoresheje PI zawe, niba ukeneye igikoresho runaka ukakigura ukatanga komande bitewe n'igihugu kirimo, icyo gikoresho kikabasha kukugeraho ariko ukoresheje PI network. Hanyuma hakaba hari irindi tangazo ryakomeje gucicikana ku mbuga nkoranyambaga rigaragaza ko uyu mugabo Dr. Nikola Kokaris afite inama cyangwa se yatumiwe mu nama izaba kuri 15 kugera kuri 17 z'uku kwezi kwa kabiri 2023. Iyi nama akaba ari y'abanyabwenge b'abajyanama b'isireka bariko mbivuga mu ruhando mpuzamahanga, aho bazaba bari kugaragaza ibyo bamaze kugeraho muri iyi myaka ibiri isaga itatu. Hanyuma ari nabwo uyu mushinga nawo uzaba uri kugaragaza imbaraga zawo muri iyi nama. Nyuma y'iyi nama rero bifatanyije n'itariki ya 14, murumva ko ni ibintu bigiye bikurikiranye. Hari ikintu gikomeye cyane, hari ikintu gikomeye kizaba muri PI network, ariyo mpamvu nkubwira ngo wamenye PI network, congratulations, ibyiza biri imbere, ibyiza muri mining biracyahari. Kuraje wicike intege zo kumininga isa yariyo yose PI launch.